Bibiliya kuko ari inezeza. Mumpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugase mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma Zekariya igice cya 7, icya 8, icya 9, icya 10, icya 11, icya 12 n'icya 13. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Zekariya igice cya 7. Kumvira biruta kwiyiriza ubusa. Abaturage b'i Beteli bohereje intumwa ziza gutakambira Uhoraho ziyiriza ubusa. Bari bamaze imyaka 70 biyiriza ubusa kubera urusengero Nebukadinezari yari yarasenye. Babashije Imana bati, none ko twatangiye kongera kubaka, ni ngombwa ko dukomeza kwiyiriza ubusa? Imana yabatumyeho Zekariya, umugabo wari wuzuye umwuka, arababwira ati, kwiyiriza ubusa kwanyu ntacyo kumaze. Ikinezeza Imana ni ukuyumvira. Basogokuruza banyu biyirizaga ubusa kenshi, nyamara bagakandamiza abakene ndetse bakagira urugomo. Kwiyiriza ubusa Imana ishima ni ukuva mu byaha, gufasha abakene ndetse no kumvira amategeko n'amateka yayo. Zekariya igice cya 8. Amahoro i Yerusalemu. Uhoraho yasezeraniye abasanaga urusengero ko agiye kongera kugaruka agatura Yerusalemu. Itsinda ry'abari barasigaye bibukaga uko Yerusalemu yari imaze kera, maze bakavuga bati, ntihazongera kuba ahantu hazima. Uhoraho aradusaba gutangira urugendo rwo gusana imitima yacu maze akayituramo. Imana yababwiye ko bakwiriye kwizera ndetse bagakorana umwete imirimo yo gusana urusengero. Imana yababwiye ko Yerusalemu hazongera kuba amahoro kandi ko abaturage baho bazagubwa neza. Amahanga avuga indimi nyinshi azabona agakiza biturutse kuri Yesu uzaza muri uwo murwa. Zekariya igice cya 9. Umwami uzatsinda. Imana yavuze ko igiye gutsinda amahanga akikije Yerusalemu, umurwa wa Gaza, Tiro, Ekuroni n'ahandi hose hazasenyuka. Imana yavuze ko abaturage baho izabahindura nk'abayebusi. Amateka avuga ko abayebusi Imana itabarimbuye cya gihe yahaga Abisirayeli Kanani. Bahindutse abaturage baturana n'Abisirayeli ndetse batangira kwiga kuramya Imana. Imana yahereje Kristo nk'umwami w'Abayuda. Si Abayuda gusa, ahubwo ni amahanga yose. Umugambi w'Imana ku mahanga yose ni ukwifatanya n'ishyanga ryayo maze bakaramya Imana. Zekariya igice cya 10. Imvura y'itumba. Mu bihe bya kera Abisirayeli bezaga imyaka ari uko babonye imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Uhoraho niwe wenyine uzana inkuba, akazana ibicu ndetse akagusha imvura mu butaka. Basengaga ibishushanyo babisaba imvura, maze abapfumu n'abandi bitwaga abavubyi b'imvura bakabarimanganya ngo izagwa, bategereza bakayibura. Imvura ishushanya ububyutse n'ivugurura. Abigisha b'ibinyoma babeshya abantu ko bazaba ivugurura, maze bigahera mu magambo kuko Mwuka w'Imana atari muri bo. Imana yababwiye ko ari izaba imvura y'itumba ndetse ko izazana hagati muri bo Mesiya umeze nk'ibuye rikomeza imfuruka. Uwo niwe dukesha imvura y'umuhindo, kandi niwe uzadusukira imvura y'itumba mu mitima yacu, adusukire Mwuka Muziranenge. Zekariya igice cya 11. Ibikoresho 30 by'ifeza. Zekariya yaragiye intama kugira ngo ashushanye ubuhanuzi Imana yari yagiye kumuha. Yafashe inkoni ebyiri, imwe ayita buntu, ishushanya ubuntu Imana yagiriye Abisirayeli ikabatoranya mu mahanga yose. Indi yayise kunga, ishushanya uko Imana yari yongeye kwiyunga
guhabwa n'abantu bayo. Igihe Zakariya yaragiraga ari we mushumba mukuru, yahise yirukana abashumba 3 mu kwezi kumwe. Aba bashumba bashushanya amatsinda 3 y'ubuyobozi bwa Isirayeli: abami, abatambyi n'abahanuzi. Bose Imana yarabirukanye kuko bayobyaga ubwoko bwayo. Zakariya yataye intama aravuga ati, sinzongera kubaragira, izipfa zipfe, izibaho zibeho. Imana yababajwe n'uko ubwoko bwayo butayumviye, maze irabareka baterwa n'amahanga. Zakariya yagiye guhembesha, maze bamuha ibikoroto 30 by'ifeza abijugunyira umubumbyi mu nzu y'Imana. Bishushanya ibikoroto baguze Yesu umwungeri wacu mukuru, maze babijugunya mu rusengero, bajya kubigura isambu y'ububumbyi guhinduka irimbi ry'abanyamahanga. Iyo sambu yayijugunyagamo ibibindi bimenetse n'ibitagira agaciro. Hari aho isi yagiye itujugunya idutesha agaciro, ariko Yesu yarahaguze wadusubiza agaciro. Igiciro cya Kristo cyaguze uburuhukiro bw'abanyamahanga bose, kandi niwe wiyemeje kubabera uburuhukiro. Zakariya igice cya 12. Bazaborogera uwo babambye. Imana yavuze ko abagose Yerusalemu izabirukanya bagatsindwa. Yavuze kandi ko Yerusalemu izabera umutwaro abayigose, ndetse ko batazashobora kuyirimbura. Itorero rya Nyagasani ryakomeje kwibasirwa n'ibitero bya Satani, ariko imbaraga zaryo zikomeza kwiyongera. Imana yavuze ko igihe kizagera maze abari mu isi yose bubura amaso batakambira izina ryayo. Baziyambaza Yesu babambye ku musaraba. Bazareka ibigirwamana byabo ndetse bitandukanye n'abahanuzi babo b'ibinyoma. Ab'inzu ya Dawidi bazarira batakambira Yesu, bashushanya inzu y'abami. Ab'inzu ya Natani bashushanya abahanuzi. Ab'inzu ya Lewi bashushanya abatambyi. Igihe Yesu yazaga mu isi, ubutumwa butangiye kwamamara, ab'inzego zose baramwemeye, harimo abatambyi, abahanuzi ndetse n'abafarisayo n'abanditsi benshi. Tumwakire abe umwami wacu. Zakariya igice cya 13. Kwezwa. Muri Isirayeli hari amariba menshi bari barafukuye ngo babone amazi yo gukoresha mu buzima bwa buri munsi. Ayo mariba yose nta na rimwe ryashoboraga kuhagira umuntu ngo avanweho ikizinga cy'icyaha. Imana yatangaje ko yo ubwayo igiye gufukura isoko ikuraho ibyaha byose. Binyuze muri Yesu Kristo dukurwaho ibyaha maze tukezwa nawe. Ntabazongera kubeshya abantu ngo barabakuraho ibyaha kandi bikurwaho na Yesu gusa. Imana ivuga ko abemera Kristo bose bazajya bambaza bagasubizwa. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo, umpe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icyambere ari ukwiyiriza ubusa no kumvira Imana, n'iki Imana ishima? Icyakabiri, imvura y'itumba Zakariya yavugaga ishushanya iki? Icyagatatu, isoko ikuraho ibyaha ni iyihe? Imana iguha umugisha.